amateka nkakita ikingogo ni ikabarondo ntiwumviriye ya Kayonza. Hanyuma ikinjyanye no kumva amakuru yo mu Ryambungo, abo tuganira bose batuye ku Kase Gihanda. iri shyamba niyo no kugera hafi n'ihijya hose Gihanda ariko wanza ari wa kera cyane, n'ubuse bari abasaza batamuzi. ntabwo bamuzi. Hanyuma kirazira kuganira n'umusaza simubaza iby'ubuto bwe. watindaga kuza gufata ishiku baramunyaturaga. Urakizi ikiboko? koko kariya kantu kameze nk'umurizo w'inka bakakakunyatura kakizinguriza ku kaboko k'igihugu. Barakakunyatuye nawe. Iyo tugira akanya gahagije ushizemo umutomasi yari kutubwira ibya shiku muri kano gace, ariko misemo ibigwi bye mu buhigi. akajanja n'akajanja kayiboneka n'ubwo Ariko banza abantu ba kera mwarahiga. wacu nkunda nyabirungu umuntu uzo nkunda twari mugarwa mpambari mama nyamacumu ya rugina ihorere. Kera habayeho hano habaga izihe nyamaswa z'ubu ngubu? imondo impimbi ingeragere Ubuse wari ufite imbwa zitwa ngo iki ngo wahigishaga? rubanda ibirora nkamena bagambanye na birenguseke. Birenguseke? tegeze hakurya ari kumva iragakomye utirayivumbuye maze ukagenda Nawe ukayisimbukaho? cyane Yego. naragurukaga gusaza nk'ukoza ahubwo koko. Yo. Ngire nyirizina mu Ryambungo duhereye ku makuru atangazwa n'umusaza ushize nk'umutomasi. Uyo azi imbungo imbona nkubone, akamubara neza kurusha abamwumvanye bagiye bamwumvana bamwumvanye bantuza bariya, bikaba yankurumbarirano. Turatubwira mbungo uramuzi? mwene gihana ndamuzi imbungo. Mudushushanyirize mbungo yari mu ntoki. kuyanganaga nawe ra Anganaga nanjye. yari umusore uhiritse abanaga n'abanaga azaga twigisha uko duhinga amashiku. Uravuze ngo yabigishaga uko bahinga amashiku. Shiku yabaga imeze gute n'ahangaha? nuko twajyaga ku gasozi bagapima imetero aho umuntu ashobora guhinga. hari ibijumba hari imyumbati bagahinga. Bakaba bahingira ndetse barihingira uretse yuko bavuga ngo ni ibya leta kuko utihutaga kujya kubikura bataguhaye uburenganzira. mbungo ejo bundi se nari umwana uretse ko iyi ntambara yaje baje inkongi yiwe y'abatutsi bari kubatwikira. agenda atyo rero. agenda atyo. Ntabwo mwamenye aho yaba yarerekeje mbungo? bavugaga ko yagiye mu Bugande kandi ntiyongeye kugaruka. Nuko rero mbungo aragenda kimwe n'abandi batutsi bameneshejwe mu 1959. Naha rero irya mbungo ryatangiriye. itungo rye Itongo rya mbungo. oya yari umuntu mvuga nk'uko n'abandi batuye, nk'uko twavuga mudugudu tukavuga igikosiye gitifu, nuko niko yari atuye. mbese ari umukuru. inka akaba ahari inka zikaba zirisha zihari. yakomokaga ipfi iburasirazuba. Burasirazuba dufite ubu ngubu ntahagana hehe se? hari ntubwe ubwo ntahagana he? ni hirya ahandi muri Ndaro. Naho mwita burasirazuba mwavuga burasirazuba nkagira ngo ni nka za Kibugo cyangwa hehe? harahari na usangwe niho iwabo kwa Gihana. Kwa Gihana ndumva yaba ari se Gihana. harya witwa nde wowe? ntacyasigaye Faustin. Ntacyasigaye Faustin. Hanyuma mama amazina we ninde? angeneye Florence. Ayingeneye Florence. Yego. Turimo kuvuga mu Ryambungo n'ubu harahari. Mu Ryambungo neza abahatuye ubu ngubu ni bande? atuye Kanyemera na Ndabananiye na Kandema niwe se Ndabananiye, ariko amakuru mfite neza utuye mu iryo tongo. Iryo tongo hatuyemo Kanyemera ariwe se wa Nzeyimana. ubu Kanyemera yarapfuye, ubu hari umugore we. hakaba hasigaye n'umuhungu we bita Nzeyimana. Nitugane n'abakuze nyine batubwira ko hari uwo muyobozi bitaga Gihana n'uwo muhungu we bita Mbungo. Iki kiganiro ngisoje myaka nishimira cyane ushize mu Tomasi, ntacyasigaye Faustin n'Ayingeneye Florence. Aba nibo babashije kumpa ibishoboka ngo wowe ukurikira Radio Rwanda kakanya umenye ibyo mu Ryambungo. Nizera kandi ko barituyemo, ndavuga ubutaka bwahoze ari ubwa Mbungo, mugerageza kugira ikirenge mu cyambungo, mugira urugwiro n'ubugwaneza buzira ubwiko. Ibitekerezo byabo
abadukurikiye Sami w'ikibango ati mwaramutse neza ati nta gushidikanya gahunda yatumiye igihugu ni nziza cyane kuko ituma tumenya imvo n'imvano y'ahantu bityo rero twishimiye kumenya inkomoko y'izina Mbungo hanyuma witwa Naisha ari mu murenge wa Rugenda bari mu karere ka Muhanga ati abo bambutsa ibintu